Mbahaye ikaze rero nanone kuri iyi chaîne yanjye. Mbere na mbere ndashaka kubabwira kubasobanurira iyi chaîne yanjye ikintu ikora no kubashyiriraho video zizerekana cyangwa zisobanura uburyo umuntu ashobora kubona akazi ari mu Rwanda cyangwa mu Burundi. Mbashyiraho procedure yose kugeza wohereje CV. Nabakoreye CV iri muri style yo muri Canada, umuntu uyikeneye mukiraho email aho hasi muri comment akayisaba, yohereza email ye asaba iyo CV tukayimwoherereza akeditinga akareberaho, kuko abari ni CV y'undi muntu ikoze agomba kureberaho ukuntu ikoze nawe agakoriye. So uyu munsi rero nabashyiriyeho society imwe cyangwa company imwe ikomeye cyane muri Canada, ifite ibintu byinshi bitandukanye ikora, ikeneye abakozi benshi cyane. Ni ukuvuga ngo ndabizeza ko hano muri iyi kampani ntago mushobora kubura amakazi uko byagenda uko ariko kose. Ni ukuvuga ngo abantu bize ubuhinzi bafitemo akazi, abantu bize ubwubatsi bafitemo akazi, abantu bakora nko mu ruganda ko bafite uruganda rukora ama papier jenike, ama pampers, aho naho ntago waburamo akazi uko kaba kameze uko ariko kose. Bafite bakora ibiryo, ibi fast food na nibi biryo bisanzwe bapakira mu mapaki. Bagaba bafite uruganda rutema ibiti, rutunganya ibiti n'imbaho. Bakaba bafite greenhouse. So abantu akazi ko gukora distribution, baba bakeneye abantu benshi bakora distribution. Bakaba bafite n'uruganda rwubaka amato. So no kuvuga ngo hose baba bakeneye abakozi. Ikindi bakeneye n'abashoferi, bafite branche ikora ibya logistique na transportation. So ni kuvuga ngo bakeneye abashoferi benshi bishoboka. So nkubwira ngo rero dutangira link nabashyiriyeho aho munsi irahita kuzana hangaha ukimara gukirikaho. So hano uri busome rero imikorere yabo, ibyo bakeneye, ibyo bari bubaze. Ikindi nabasaba nuko mwaza kuza gusura iyi site mbere yuko mugira ikindi kintu mukora, kugira mubashe gusobanukirwa iyi company ikora ibiki, ikorana gute n'abanyamahanga, so kugira ngo mubashe gusobanukirwa. Banabishyizeho ahanga nk'uko uri kubona kuri aka gapaje, barakubaza nimba uri interese mu gushaka akazi ushobora gukanda hano. Nimba uri gushaka information ku bijyanye n'iyi programu ya immigration nawe wakanda hano, kuko n'ubundi birahita gutwara kuri site ya Government of Canada, ni partnership wa iyi government, kugira ngo mu buryo bwo gutwara abanyamahanga, bwo kurekrita abanyamahanga. Ikindi bafite indi programu yari isanzweho yo gutanga akazi, nayo uyishaka niyo ukirika ukarebaho. So none ngewe rero icyo nshaka nicyo nabakoreye hano ni ukuborohereza procedure y'ukuntu muri wite mu applying byihuse bitabagoye. Ni ukuvuga ngo uri bukirike hano apply online, ukimara kuhakirika barahita bakuzana kuri utwo tuzi. So utwo tuzi twose turiho hano, urahitamo akazi kamwe wowe ukeneye. Bafite utuzi twinshi nk'uko bireba hano munsi ni ijana kugenda gukomeza hejuru. So urahitamo akazi kamwe akushaka, nk'urugero ushobora guhitamo nk'aka ngaka k'ubushoferi, karahita bakuzana kuri iyi page numara gukirikaho. Hasi hariho details zose z'ako kazi, uri busome buri kimwe cyose. Nurangiza ukirike hano handitse apply for job, numara gukirika kuri apply for job bari buhite bakuzana anga. Barakubwira ko utara sign in. Ikintu rero uri bukurikizeho, uri bumanuke kuri page yo hasi usome iyo agreement, ubundi ukirike I accept. Numara gukirika I accept barahita bakuzanira aho uri bu create konte kuri iyi site yabo, ushyireho username,
username ushaka gukoresha izina ushaka gukoresha password password igomba kuba ari strong password ugomba gushyiramo arrobas ugashyiramo hashtag pulsar ni jambo rimwe rikaza kuba riri muri mu nyuguti nkuru ugashyiramo n'umubare nta kindi ushyireho email yawe unagize ukirike register bareta bakuzana hano bakubwire ko wa signings in usome privacy ya privacy agreement abantu muri amwakize mu gifaransa biri buze biri mu gifaransa noneho uklike noneho uklike I accept nimara gukirika kuri I accept bareta bakuzana kuri page iyi page rero bareta numero ya mbere ni ukukubwira ngo uploading CV ufite iyi CV mbaha ikoze kuri standard ya Canada ihita ibicagura byose kuvuga ngo education work experience certificate ihita iyo ibyicagurira umanutse hano hasi barahita babikubwira urasoma hano dushobora submitting a personal cyangwa professional information wa prodinze CV systeme yabo bavuga ko systeme yabo iri automatically ihita ibyicagurira ibi biri kuri iyo CV byose noneho ikindi ubaye udashaka gukwa prodinga CV ushobora kubyuzuza manually ukagenda wuzuzamo buri kimwe cyose nkuko aho hejuru barimo barabivuga so icyo niyo nababwira ikiza utunganye CV numara gutunganya CV uribuze kwitu ya prodinga kuko CV igomba kubikoze ubundi uyishyiremo hano wuzuze buri kimwe cyose ni kuvuga ngo rero nurangiza gushyiramo buri kimwe wamaje gushyiramo CV ushobora kuyaprodinga yamara kubicagura wowe ufite hari ushobora wemerewe kuba wakweditinga harimo ibyo ubona bitari correct itabicaguye neza ushobora kubyeditinga bigasubira ukabishyiraho uko ushaka nyine ikindi muri bwa busabe byashoboka ko ushobora kuba ushaka akazi ahantu muri field nyinshi wabonye ko bafitemo ibintu byinshi rero ni ukuvuga ngo muri Canada baba bashaka umuntu uri professional umuntu ufite experience ni ukuvuga ngo byibuze ugomba kuba ufite experience y'umwaka umwe kuzamuka niba warabudebye iriya video nabashyiriyeho ubushize isobanura ukuntu batanga amanota ku bijyanye n'education ku bijyanye na work experience ikintu inama nabagira nuko uhitamo ikintu kimwe hano ukaba ari cyo ukorera CV ukayitunganya neza CV ikaba iri professional ikaba ifitemo experience ukabireka ko umaze imigihe ubikoramo bitewe n'icyo ushaka gusabamo akazi ubundi ukohereza gusa ntibibujije ko ushobora kuvuga ko ufite experience nk'urugero mu bijyanye no gutwara ibikamyo warabikozeho nk'umwaka umwe warakoze training mu bijyanye no gukora muri greenhouse muri ibi by'ubuhinzi cyangwa se wenda warakoze indi training mu bijyanye na sales and distribution kugira ngo ubone wongera amahirwe yo kuba wabona akazi muri iyi company wakora CV imwe noneho ukagenda ushyiraho utwo izo field zose bafite ko ugiye ufiteho nosiyo cyangwa ufite experience byibura y'umwaka umwaka noneho uhitemo n'ikindi kintu kimwe cyo noneho uri specialize muri icyo kintu kuba ugikoze nk'imyaka irenze nk'ibiri cyangwa itatu noneho ari cyo uri gutagetinga ko bashobora kuguhama akazi ubwo rero ndumva nta kindi kintu kirimo kigoye umuntu wese yabyikorera uwo byagora yajya muri siberi hari abantu babonye bijya bigoramo gakeya bitewe na interineti bari gukoresha cyangwa badasobanukiwe neza cyane na interineti ariko ugiye muri siberi ukabasobanurira ibyo ushaka gukora niba ari CV bakayigutunganyiriza barebeye kuri iyo ngiyo mba nabahaye ubundi ukabereka n'iyo link bo barakurikiza iyo procedure yose iri muri aka ka video ubundi ba applying ohereze CV yawe ubundi utegereze ikindi ni ukuvuga ngo iyo umaze kohereza dokima zawe zose bodi iraterana
bagafata umwanzuro. Iyo bafashe umwanzuro rero bashobora kuba aribo bakubwira ngo ukore profile kuri site ya immigration. Araka video nabakoreye kukuntu bigende iyo amaje kubona akazi kugira ngo utangire procedure y'ukuntu wasaba permanent residence. So nkuvuga ngo rero mukomeze mugerageze, ndakomeza mbashyirireho ahantu henshi utuzi twinshi dutandukanye kugira ngo ahantu bizacamo mbere umuntu azahita amenya ngo ni iyihe province yatanze akazi, noneho umuntu aba ariyo atangira procedure yo gukrea profile kuri kuri site ya immigration muri iyo programme. Ni kuvuga ngo ntago wakrea iyo profile utari wamenya ni iyihe province izaguha akazi, ko province yose igiye ifite uburyo yakiramo abanyamahanga. So nero nta kindi kintu kirimo kigoye mutunganye ibi. Nabasabye ko mukanda notification uko nkize hakazi, mujye muhitamo kumureba ku kazi, musure mubone ibyo basaba, mukore CV muhite muyohereza turebe. Ndashaka ko byibuze uku kwezi gushire hari abantu bamaje kubona akazi tayari, ubundi dukomezanye n'izo procedure zindi. Icyo nkora ndakomeza mbashakire organization cyangwa company zemerewe na leta ko za rekrita abanyamahanga kugira ngo hose muhereze hose. Rero ndumva nta kindi kintu kirimo kigoye, wagira ikibazo yambaza muri comment, nashyizeho email umuntu yayandikira. Ndumva nta kindi kintu kirimo kiri complicate, ibintu byose birasobanutse. So nagusaba garo nimba wakunze aka ka video wakora subscribe, wabwira nabandi baka applyinga bakagerageza amahirwe kuko nta kintu kirimo kigoye. So bye rero, ubwo tuzasubira mu yindi video. Numva ejo nibishoboka naho nzahita nkiraho indi video ya kandi kazi. Sawa, ciao, bye.